Paulo Kagame niwe wacu aye tumutore tutore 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 aye tutore Paulo Kagame niwe wacu aye tumutore tutore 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 aye tutore Paulo Kagame niwe wacu aye tumutore Murakoze.
kujifunzi kujifunzi kuri FPL. Icyo bivuze rero uko guhitamo ushubije amaso inyuma mu mateka yacu ukareba aho tuvuye nanone usubiza amaso inyuma ukareba urugendo tumaze kugenda kugera uyu munsi uko gutora ubundi biba bikwiye koroha ariko abantu n'abantu politiki ni politiki ariko hagataho hari n'ibikorwa ibyo bikorwa rero ibyo abantu bifuza gukora no kugeraho nibyo bituma abantu bamenya uko bahitamo sibyo hari abadamu bamaze kutubwira imva n'imvano maze kutubwira amateka y'igihugu cyacu y'imibereho yacu muka amerika marie rose ari mureshya nkwano nawe marie rose abanza hano huzuye ba maria rose gusa batubwiye urugendo tumaze kugenda nk'abanyarwanda nka FPR n'igihugu cyacu muri rusange mu yandi mahanga amateka yacu wibanze ku byo tumaze kunyuramo n'ibyo dusize inyuma byagutesha umutwe ibyiza rero ibyo byashize ibyo tumaze kunyuramo tubivanamo isomo tukareba imbere aho tujya n'ibyiza byavuzwe n'abo badamu bimaze kugerwaho byiza ibyiza kurusha inshuro nyinshi biri imbere aho tujya muzi n'impamvu ariko icyo gihango nicyo twubakiraho ni kimwe mu mpamvu indi mpamvu ubushobozi bwariyongereye muri twe ubumenyi bwariyongereye ndetse n'umubare w'abanyarwanda wariyongereye ubu tumaze kugera miliyoni 14 abazatora ngira ngo ni miliyoni 8 urengaho cyangwa se hafi aho izo miliyoni ni abantu ni twebwe dufite icyo twize mu mateka yacu ni twebwe twahisemo kwiyubaka tukongera tukubaka igihugu cyacu igihugu cyasenywe na politiki mbi n'abayobozi babi mwebwe rero hagati yanyu mumaze kwiyubakamo ubushobozi mumaze kwiyubakamo abayobozi bazima ku nzego zitandukanye tugomba rero gukora
ibishoboka kugira ngo u Rwanda rukomeze rutere imbere. Ibyo ntabwo igikorwa cyo ku itariki 15 z'uku kwezi tugiyemo turimo cyaba ari cyo kitubera imbogamizi, ahubwo kwa gutera igikumwe uko icyo bivuze ni ukuvuga ngo turakomeye, ni ukuvuga ngo turiteguye, ni ukuvuga ngo twiteguye gutora neza, guhitamo neza no gukora ibikorwa biduteza imbere. Sibyo? Sibyo? Bana ba Gakenke turi kumwe. Iyo mihanda, ayo mavuriro, ayo mashuri, ayo mashanyarazi, ya kahwa, cya cyayi, n'ubundi nibyo bitubereye kubikora tukabiteza imbere bikaduteza imbere. Ikindi kijyanye na politiki ya FPR, muzaba mutora, tuzaba dutora, ni ubumwe bw'Abanyarwanda ku buryo mu majyambere nta n'umwe usigara inyuma. Sibyo? Tuzafatanya. Turi Abanyarwanda, hanyuma yo kuba Abanyarwanda tukaba n'ibindi twaba dushaka kuba byo. Sibyo? U Rwanda ni rwo ruzi imbere rero. Nibwo bwa bumwe tuvuga. Ibindi uko dutandukanye nabyo biduha imbaraga zisumbye iyo tubishyize hamwe. Uko dutandukanye, buri wese uko atandukanye n'undi, birimo imbaraga. Iyo bihuye bibamo imbaraga zikubye inshuro z'abantu bagiye hamwe. Politiki nziza rero ya FPR, ubumwe bw'Abanyarwanda, amajyambere twifuza kandi tugenda tugeraho, byose tugomba kugira umutekano ubirinda. Sibyo? Wewe wakubaka inzu ejo ukifuza kwikugwa hejuru cyangwa kwigwa? Oya, tugomba kurinda ibyo twubatse. Umutekano rero ni ngombwa. Umutekano ni mwe mubifitemo uruhare runini, ndetse cyane cyane mwebwe abakiri bato, turabizeye.
Mazereru. Kuria gutor. Kuita chitimination. Uja gutor. Ushira hijikum. Aho jishira. Nukuibuka. Ayamateka yosetuwa vugaga. Agomba guhinduka. Nimbere. Aho tugomba kuja. Ibihatu jezu. Sibyo. Nicho jifunsi. Ni FPR. Ni mwebwe. Turabizeye rero no muri cya gihango. Igihango ntabwo kiberaho ubusa. Igihango kiberaho kugira ngo bive kivemo ibikorwa bizima bigeze abantu kuri. Ibyo turabizeye rero. Gakenke rero n'abandi bavuye mu tundi turere navuze muri hano nimwe duhanze amaso ariko ziko banambwiye ngo na minisitiri w'intebe uri hano nawe ngo ava muri Gakenke hano ubwo se we yabereye minisitiri w'intebe ubusa Aha. Ubu ntimuzamushyigikira nawe tugafatanya ibigomba kuba ibyo mugomba guhabwa ibyo mugomba kugezwaho bikihuta bikabageraho vuba sibyo rwose je ndumva mfite icyizere mvanya hano ko ibintu byose bizagenda neza nk'uko bikwiye maze rero zanagaruka twishime twishimira insinzi numvise hano mufite ikawa nyinshi mufite ibyayi mufite ariko hano ni inanasi n'ibindi ariko hano mugomba kuba muzi no kwenga ibigage sibyo nzaza dusangire ikigage cyenzwe neza ariko muzi no kwenga ibigage neza ntabwo ari ibigage bibonetse gusa ndavuga ibyenze neza sibyo ubwo nzaza tubirebe muzambwira igihe mwiteguye gusa nzaza umuganura kandi uri hafi koko mwakoze cyane abagakenke
Mugire umunsi mwiza. Musigarane kandi muharane amahoro y'Imana. Mwakoze cyane.